masaka arimo kunywa itabi ariko aratunga urugotsi yari yambaye ingofero kuko umwotsi ukaducana ukamuzamukana ukagira ngo aratwika ingofero nyuma yabwo araza aranegera ndimo kubwiriza abagenzi be nyuma yabwo ndamubwira nti sha reka mbe kukuganiriza papa ariko Imana yabwo icubare kuko yafashe umwanzuro nimuvuge ngo amen uwo munsi ndamubwira ngo bakumbwira amatara iryo tabu unywa nk'itabi ringana iki uwo munsi namenye kuko kariya kantu kamwe k'itabi kabura 50 sinarizi uko rikuru nyuma yabwo mureka mbabwira iki kintu bavandi naje kubabwira inama yo kubabwira ngo ukuraho uburingiti satani yabashize ku maso umuvuduko Rwamagana yatangizanyije mu 2000 ntabwo ari wo muvuduko uriho inzu niba yarakodeshwaga 5000 hano ku rugero ubu ngubu byandigeze muri 50 ariko so nibigeze kuri 50 wowe niba barakoreraga bibiri ibyo bibiri wabitekereje iki kugira ngo nawe uzagendane na rwa rwego rwo gukodesha yawe uzavana mu mujyi wa Rwamagana uvuga ngo hakunaniye wigira Kayonza bikayonza wigire Nyagatare uzaja kwisanga wisange kuri boda sindi muzakukijira mu Buganda ariko iyo uri umugabo ufite ubwenge utekereza ufite ubwenge buboneye uzumenye ukuhagarara ku rugamba rwawe reka mbabwire ngo basore mura nimwe mbaraga z'igihugu nimwe mbaraga z'umuryango urabakeneye igihugu kirabakeneye igihe kirabakeneye iyo utatekereje neza na satani arabakeneye n'Imana irabakeneye unumve neza umuryango wawe uragukeneye kugira ngo utange umusaruro igihugu kiragukeneye kugira ngo utange umusaruro bamuranumva ariko uno mwanya hano baba nkabacekinga twebwe tugize iminsi yari Kigali baba bacekinga woba kubacekinga ngo ninde utarishura mituweli ya bamwe botangira gukwepa basana kwa kunyunga nabuze igisubizo muri exam ariko kubera kuko satana turiganya buri gihe mwakagamze kuba muri sumati hano kunde umuyobozi yaze yavuga ngo se nibande batanze mituweli mukagira buke mukazerekana icyo gihe baramuba reka mbabwire inshuti zanyu tugombe tugira ubwenge tugombe dutekereza ubuzima bwacu bw'ejo hazaza Bibiri iratubwira ngo nimurebe urukundo Imana yakunze abari mu isi zatumye itanga umwana wawe kugira ngo uzamwizera atazaribuka ahubwo azahabwa ubugingo urukundo rwa mbere Imana yadukunze kwari kugira ngo adukure mu kaga satani yari yadushyizemo ariko uno munsi wa none satani aracyariko gukubitamwe amapingu satani aracyariko gukubitamwe amapingu y'ubusinzi aracyagukubitamo amapingu y'ubusambanyi aracyagukubitamo amapingu y'ishariri inzangano hagati ya mugenzi wawe yabona akazi yazamuka ugatangira kumuhekenyera amenyo reka mbabwire iki kintu bene data ijambo dusomye hano hatubwiye ikaratubwiye ngo ubwenge muri byose ni ingenzi ubwenge muri byose ni ingenzi iyo ufite ubwenge urugo rwawe ruba iyo ufite ubwenge uzaba mu gihugu neza n'amahoro yose uyu mwanya bawutangira gutambukana bagakora paturuye ngo ninde ufite urugo tutarufite hano twahagarara twebwe hamwe ngaho nsaka arasanga atarwo ufite atambuke kuko n'umwe ariko uzaba yarupfunyitse ahantu azatangira kumureba ku jisho nabona kuko amaze gukontorora ashaka ukutagaruka muri baryo bamaze gukontorora kugira ngo agire gutajije ari umugabo nzi warakoranye nawe nyuma ejo bundi riho yambwiye amakuru yarangiza imyaka 5 afuzwe muri gereza arambwira ati pastor uracanibuka ati bimeze gute narinzi kuko yari afite moto yiwe nyuma yabwo umutaraza aramubwira mwumve kuko satani ari umwana azakwereka uburyohe bw'icyaha ariko ingaruka z'icyaha urasharira ingaruka z'icyaha cyose ni ubusharire uwo munsi bamukubita 1,100 aramubwira ngo nabishire mu mufuka nyuma yabwo aramubwira ngo ndanywesha essence moto yawe yarari masaka aramubwira ngo duce mu Bugesera twinjira ikibuga ndashaka kukuanzanira ibiro 20 bafite by'umuntu ari umufuka ngo ibiro 20 barirukanse aramubwira ngo ibyo ngibyo ndabikora yirengagiza kuko itegeko ry'igihugu kuko ugomba kubifatanwa ngo hahorobekwa muri gereza naryo amakaye bakorera gukayabo umurano bacuti zanyu kuko ndashaka kubabwira ngo uyu mutadafite ubwenge nico gihahura n'intambara n'ibibazo ariko ibyo byose ubwenge buboneye tumuhabwa nuko twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubwiko iyo dufite Yesu muri
tugira gutekereza kubone iyo dufite Kristo muri twe ntabwo dupfa kwica nabi reka mbabwire uwo muntu baragenda reka nihute inshuti zacu nyuma yabwo bageze ikibungo bapakiye Rwarumogi barakubanutse baje kugera mu nzira abapolisi batubereye maso mu gihugu baramuhagaritse bamuhagarike muri uwo mwanya reka mbabwire baramubwira ngo niki mufite aho ngaho nakindi bari kubwa kandi bari babishe bari babikuze kuri moto bakuyeho Rwarumogi bahomze amafaranga baruguze bahomze iki bahomze amafaranga yishura ya mafaranga byose sinzi uko byaje kugenda bamukubisemo amapingu nyuma yabwo baramujanye no muri gereza imyaka iyo mumbwire igihombo c'imyaka 5 ubuzima bw'umuryango we ubuzima yakoreshaga irya moto muwe kaba bitekereza wishire mu rugo rwe reka mbabwire inshuti zanyu ibyo byose kiza kibitera nukubura ijambo ry'Imana mu buzima bwawe iyo dufite ijambo ry'Imana tugira amahoro iyo dufite ijambo ry'Imana tumenye icyo twakora n'icyo tutakora iyo dufite ijambo ry'Imana muri amategeko y'igihugu turayubahiriza ibyo dutegekwa n'igihugu tubigenderamo kuko igihugu cyacu kigendera ku mategeko reka mbabwire ngo Bibiliya ubwayo itubwira no kubaha n'abatuyoboye ko murankurikira inshuti zanyu impamvu mwicaye ahangaha nuko leta ibabereye maso ariko uno mwanya aho bahari wakajagari kakari mu bindi bihugu bya Kongo n'ahandi muragira ukamukuma ngo papa niba wari kucuruza ukabutaya ariko niba dufite amahoro mu gihugu cyacu natwe ubwacu twakagombye kwihesha agaciro kandi agaciro tugahambwa nuko twamenye Imana ntabwo uzagira agaciro n'urwego rwawe utaratera intambwe ntabwo uzagira amahoro n'umuryango wawe n'umudamu wawe n'abana bawe utarabanje gutekereza ko ufite ijambo ry'Imana muri iri byaravuze ngo niba ushaka amahoro ngwino wihitiremo agakiza ureke kurimo ndege y'i Rwamagana uno munsi wa none nibwo bwa mbere nje kuganira na ndabahereza telefone yanyu nyuma yabwo ngiye kubahamagara babwira ngo ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo igifite agaciro cya mbere nuko twagira ubunebwe muzareba ikimonyo burya Imana ntakintu itaremye ngo ifite ubwa ibimonyo muzarebe ibimonyo bizabigira igihe cyo guhunika ibizagitunga igihe cy'amafa cyangwa igihe cy'izuba ubu ngubu imvura nigwa biratangira bigenda bitora bigira ibyo birya bigira ibyo bihunika bitegereje cya gihe cy'amazuba kugira ngo bizabe biri kuzuza ariko tekereza ikimonyo gikora ibyo ariko wowe uno mwanya ugize icyumweru wayikora ariko nugisoza niba kubaza ngo nta mafaranga 1000 aho ngaho ufite uvuga ngo nabuze niki nabuze nayanjana muri resi nabuze n'irobo y'isukari nahereza umudamu ariko niba gukontorora bakagukorera cheki basange ya mafaranga yawe kurafataye kurayajana mu burayi kurayajana muri ziriya nzoga zanguze kurayajana nigeze kumva kuri radio umunsi umwe umuntu bamupingira nimba ari muri za Gisenyi ngo nanywa amacupa 2 yanguvu ngo nayagotomera ngo yihuse ngo nyuma yabwo ngo baramunyuma ibitano niba yarashonje aragotomera ngo aje kurirangiza aracika tekereza ibihombo bw'ibyo ariko ufite ubwenge watekereza ngo siki kitu kiramariri sukunsuzuguza sukuntamuka kaditera umugo reka mbabwire inshuti zanyu iyo ufite ubwenge umenya n'uburyo wakwizigama uno munsi wa none leta kiratubwira ngo nitwibumbire mu makoperative twibumbire mu bimina kuko batubereye maso mituweli ija kuza reka mbabwize ukuri yaje abaturage benshi babiramanta bivovota aya si amafaranga leta yaje kuturya ibisibyo leta yashaka amakomantere aba menshi ariko njewe hari umunsi najanye madamu wanje narishuye mituweli mugeze kwa muganga agiye kuza nije gutanga amafaranga atageze inoti y'igihumbi nsanga muganga akamubwira ati tiwibeshe mu mibare y'amafaranga babaza umunsi tugeze hano iminsi hafi 2 none ko ndaga gutanga 1000 umugore yabyaye neza banza usubiremo arambwira ngo ngako agaciro ka mituweli n'ubwisungane hagati yabo reka mbabwize ukuri inshuti zanyu leta yicaye kugira ngo idutekerereze natwe mugihe badutekerereza tekereza ibyawe uno munsi wa none murazamuka ibibu ushobora kuzamuka agera hariya byenda accident tuyitsi ukagwa hasi ugakomereka udafite mituweli 100 byo washirira ariko ufite mituweli za 1010 byohageze ibyo byose nuko tuba dufite ubwenge muri twe tugatekereza tukavuga ngo imyitwarire yacu igomba kuba iri sumati kurongo ariko ikizaguhesha imbaraga zo kuba smart nuko utazabuhagararanye n'ibiyobyabwenge
ibikuyoza ni byinshi ariko igihugu gikeneye imbaraga zawe n'umusaruro wawe inshuti yawe. Ngiye gusoza mbabwira ngo inama mbasigiye uno munsi inshuti zanje bene da mesaje mbasigiye, nimba ushaka kuzamuka kubera kuko ari amafaranga menshi. Nababwiye ngo urya mwana wari kunywa ayo matatu twarakarike dusanga mu mwaka yanywereye 180 itabi. Hari undi twakarikiye aratubwira ngo hari undi mugenzi wanjye dukorana uyu murimo yigeze kubaza umuntu Nyaruguru, aramubwira ni umumotari uz'umutwara kenshi agize imyaka akorera, aramubwira ngo utari ko buri gihe kuba wanyoye umunsi umwe razabitse nize theology ndangiza amashuri ngera no muri kaminuza ndazamuka, ariko reka mbabwire imyaka yose noba narize n'ubu ndacyari mu rugendo rwo kwiga. Uko Satani ambwira niko nanjye komeza gushakisha imbaraga zo kumenya norangara yonda, ariko kubera kuko mpagaze ku ijambo ry'Imana. Hari ijambo Dawidi yavuze muri Zaburi, muzayisome abasoma Bibiliya igice cya 16 umurongo wa 8, yaravuze ngo nashize Uwiteka iteka imbere yawe ngo kuko ari iburyo bwanje ntakizanyeganyeza. Iyo twashize Uwiteka iburyo bwacu inshuti zacu bijya bizina ry'amajwi yacu n'abajyanama babi barya bose batera umugongo ugashaka umujyanama muzima uzagufasha gutera intambwe kugira ngo ugere aho. Reka mbasengera Imana. Mana ndagushima kuko wangiriye neza kugera muri Rwamagana. Reka imbaraga z'ubwiza bwawe zimurikire ubwoko bwawe. Abamama n'abapapa bara urubyiruko rurahamya, reka bagire ubwenge bwo kukwakira ku mwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Amahoro y'ijuru aganze mu mitima yawe, amahoro aganze mu mirimo yawe, amahoro aganze mu ngo zawe. Ukingura imirimo y'amaboko kandi ukubaha akazi mwa, ariko ubaha n'ubwenge bwo kumenya uko bitwara mu byo bakiriye kugira ngo bazamuke bava mu rwego Mana data, bava muri uru rwego bagera mu rundi. Ibyo ni byo bizima kandi ibyo ni byo data bizanezeza imitima yacu ukabavuga butumwa. Imbaraga z'amahoro yawe zikaze kandi ubwiza bwawe bukomeze kuganza muri bo. Ishimwe n'icyubahiro ni byawe, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Ongera kandi amen. Amen. Umuntu nuba nabangamiye nazamurikira abanezerewe n'uzamuka Imana ibahumurisha. Reka mbabwire igihe inshuti zanjye, reka mbabwize ukuri njya guhaguruka kugira ngo ntangize kugira ngo nze kuganiriza abafundi n'abayede n'ijwi ry'Imana ryasaze. Nari ndahantu ngiye mu kazi numva ijwi rirambwiye ngo nizurebe bariya bafite, numva ijwi rirambwiye ngo nigende mbabaze ngo ese ibyo bakora barabizi, agaciro kabo barakazi, ese ubuzima bwabo buhagaze gute mu gihe cyabo. Uhereye icyo gihe natangiye ku ndege ibaye imyaka 3, uyu mwaka wa 4 mwiza ku ndege. Iyo ntageze ku ndege sinze kaminuza numva nikavuga ko kugira ngo amateraniro abantu bazi akamaro ko guterana ku cyumweru, ariko nje ushobora no gusiba ku cyumweru kiriranwa n'abantu bo ku ndege burya niho numva amahoro mu mutima wawe. Reka mbabwire ngo kwakira ijambo ry'Imana guhinduka. Reka mbabwire inshuti zacu duhindurwa nuko twabanje gutekereza. Nababwiye ngo ubwenge buraruta ifeza n'izahabu. Iyo dufite ubwenge, nta muntu ufite ubwenge ushobora kugenda mu muhanda yambaye ubusa, ariko iyo ufite ubwenge uvuga ngo ngomba kwambara neza niserwa mu bandi nanjye ngira agaciro. Ubwo ni ubwenge bw'inzozi z'Imana. Ushobora gutekereza ukavuga ngo reka twiyumvire mu kimina runaka kuko nababwiye ejo mwaje gusanga mugasanga muri ko muraja hehe utangiye. Hari umufundi umwe wo muri ubukino muri Rwamagana yabaga ku ndege yarikawe uwanje bari kwamubera hari yaraje agera ku ndege aravuga ngo nihaye intego y'imyaka 3. Mu myaka 3 nzaba navuye kuri ino ndege kandi icyo nzahavanamo aja mu kimina amafaranga ya mbere arasura kandi asubiza mu kimina akorera provisoire arayibona buke yakorera permi buke amafaranga y'umwaka kabiri yose yakumanyiriza ayasubiza mu kimina mu migabane. Nyuma yabwo bwarake aragenda agura moto nshya yaraje ku ndege ikabugara babwira ngo bene tatigeka kurera ku ndege n'ibitiro n'iki ngaho ba ese wowe kuko gihiga buko nimutonagura iyo moto ukagura n'iri gasi wamarukike. Ariko iyo ugeze mu aho bakunda umaragwaga kaza ari kugakora umutima wawe ugiye ngo bataka kubikwa. Abakoresha bamwe turabazi kuko barabamanya yagubona kuko ugeze saa 6 kireka mwenda ikindi gice gishira ku kakoze k'imyonge. Ariko iyo ufite Imana muri wowe ugira urukundo, ugira amahoro, umenya nuko watera intambwe mu buzima bwawe. Reka nkubwire inshuti zawe, wewe waba wazamuye ikiganza, reka mbabwire ngiye kubahereza nimero yawe, zenda kubandika
kugenda biragora ariko fata nimero yanjye mwese mwifata wemeye kuko yakiriye Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo ejo n'ejo bundi n'ingaruka ndifuza kuko mwatera intambwe mukabatizwa mu mazi menshi mugakomeza urugendo rwo gukorera Imana reka mbabwire ko nshuti zanjye n'ababwiza ukuri iyo wateye iyo ntambwe reka mbabwire ko kugera ku rwego rushimishije iyo umaze kumva imbaraga z'umwuka wera zikwinjiramo uzabumva agaciro n'akamaro kayo ko ndabona kuko kwandika liste yanyu ugenda ahandi mafite ikaye nandikamo ariko n'ubu nyine ndayifite niba wumva kuko ninde muntu wumva kuko Bibiliya atapfira kwiga umubatizo ntaho niga Bibiliya tubwira kwiga umubatizo ahubwo Bibiliya irabwira ngo uwizera abatizo ubona ukuri kw'ijambo ry'Imana umaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'umutima wawe uratera intambwe ukabatizwa nyuma y'umubatizo ugakomeza kwiga ijambo ry'Imana nk'uko ukuri kuzanditswe ubandi muri hano niba wumva kuko ibyo twaganiriye nawe wumva kuko watera intambwe ukanabatizwa mu mazi menshi uzamura ikiganza cyawe niba wumva kuko watera intambwe ukabatizwa mu mazi menshi Imana y'umukiza niba wari wigira isoni inshuti yawe muri iri garagaza muri isaha gusa tuganire iminota ibiri neza ko bigira bitatu wumva kuko waba warabatizwa mu mazi menshi ugasubira inyuma ntabwizi iyo umaze kwakira Yesu ntabwo tubatiza ntara mu mazi menshi ntabwo twita ku idini ngo batizwe muri iri dini uronge batizwe no iyo wabatizwe mu mazi menshi mu bibiri tugira urakomeza urugendo rw'ijambo ry'Imana ariko kuri wowe utarabatizwa mu mezi menshi negereje yanditse kandi awukeya nyuma y'aho makuye akamaro n'agaciro Imana y'umukiza neza Imana y'umukiza wamugisha ko twabanye kandi data wo mw'ijuru nashoboza kongera ngaruke kuganira neza kugira amahoro y'Imana reka mbahereze nimero yanjye twarute za telefone mfate nimero yanjye nyuma y'aho uzampamagara yanjye iruzuye ariko umuntu wese wampamagara saa 5 z'ijoro wampamagara saa 9 z'ijoro ndama ni open ku wese nimufata ayo telefone ni 078 kurandika 078 reka kubwire ngo nyuma yo kubatizwa kwawe ntatorero ufite muri Rwamagana ariko mfiteho bene data waba wegereye ADPR uzasengera muri ADPR waba wegereye restoration usengera muri restoration wegereye Zion usengera muri Zion wegereye Methodiste usengera muri Methodiste nibaza bakakubwira ngo Methodiste ntabwo basenga winjye muri ADPR uzabwite kuko ari ubutumwa b'inyuma n'ubufarisa icyo nshaka kubabwira mu itorero n'itorero tuzamusenga kuza ikigambo ry'Imana kugira amahoro y'Imana kandi data basoje 0 karindwi 8